mbaza kuri umurezi bien sindiwe kubije gutekera abantu nawe mitwe sinje guteka n'imitwe umurezi be umutinganyi ubu naje muri uzaya muri babandi barwa Tabara babuze bagena nka gashwi n'ababandi mu impande yari ku kibuga cya Mumena ari ku ruhande nabanshiritse icyo gihe bro je na yo level nayo hajya bakurenze ubwo abondenze nabazi bayige muvuga ariko ubu ejo bundi uzawe mu gucomekana nayige je siko naterana naterwa uraterwa je nta kintu kimwe nkora muri kimideli ibi bintu rero bagiyemeka ngubwira nari nsanzwe biri bose ku kibi inshuti yawe igihe inshuti yanjye va muri ibintu biboro kuko bya byose babigize umwanda ibi bandi babigize umwanda ko nje nabihozemo abo babigize umwanda baje bansanga ese ko Imana yaremye Adamu na Eva yigeze rema Eva gusanga azabane n'umugabo mugenzi we nise nje mbana n'umugabo mugenzi wanjye iyi myenda uwibonye wese umuntu yambaye atatura no mukobwa none se abo nabagore muzi cyangwa igitsina kobwa cyambara amapantaro ibira ni ibisanzwe nanjye tandukanye ipantaro mumvere yuko niba ari ibisanzwe bro sinaje nambaye gutya sisombo I'm proud bro ziki soni ziki bro kumaze iminsi mbona na comment je nta soni mfite bro hari abantu bavuze ati kuva na kera se twari turi kumwe ariko bari kurambwira ibiganiro imyitwarire yawe imyitwarire se ntabwo nkitwara nkuko nitwaraga se reka ngugire inama wogosha rero ubwanwa nizo mwemwezo z'agatuza zogoshe ikindi kintu muri style wambaye ikintu birani ibintu bya rusange ikindi kintu Kandi zirakomeza neza aho uri hose mu cyo gihe tandukanye barasarazuba irengerazuba amajyepfo amajyaruguru of course nitwa cheke chuwa isaha n'abana ucyana ni kiganiro ubuzima 50 turagiye atandukanye mu cyo gihe bitandukanye twari gusibanganya inkuta twasenye twari gutanga isana mitima kwa dukujya ngurange mumeze mute abadukurikira bari mu bihugu bigiye bitandukanye excuse yarihuse cyane wapfuye mu bihe byashize yarihuse ariko nanone hari ikintu Imana yamurinze ibi bihe tugeze muri bya bihe bibi Pawulo yavuze Imana y'ukuri n'urukundo utabarira itorero Breze cyangwa ntabwo cyitwa Breze nitwa Ndagusima si bisanzwe nanjye mbanze nisebure ku bantu badukurikiye kongo ikiganiro wambaye gutyo hari ubwo se naguteye mu rushinge kugira ngo nzene nyine nisegura ku bantu badukurikiye kugira ngo urumva niba rano kira kiganiro bavuze ati saka manager ngi wakoze nibiki watuzanishana muri Kigali cyangwa no kwisi yose mu badukurikiye ishyano ryaje kera mwana irega byahozeho na kera bambaraga amakanzu bro cyane muri kimideli Breze bari abafana bacu njya makunda cyane gisisi ifite abafana hari ikintu bavuga nk'abashima cyane baherekera bavuga iki bavuga ibiki bavuga tuno muntu n'umutinganyi no muntu n'umutinganyi ntago ndumutinganyi gisi ndumutinganyi hanye nawe bikubwiraga turi nyuma ya kamera ngiye muri kimideli bro ninde natinganye nawe iyo kanzu wambaye ngiye muri kimideli modeli wafasha abanyarwanda cyangwa wahureba bakayakugura bro ubu ni muri madani genda mamaza ubu ngubu uri muri madani Rwanda genda mamaza wamamarize company yanjye gukorera hehe ikora ibiki se ni ngombwa icyambere suko mbereho aguruka turebe maguruka kubera iki nzani wabonye ninjya kugenda murambura nari ntago ngenda n'ubundi nicaye utenye Imana utenye Imana ni Imana ndwaye kubera iki natinya Imana nyine ndakubaza utenye Imana utenye Imana iyo nakoze ikibi natinya Imana ariko nakoze ikibi banza umbwire utenye Imana ni Imana Imana nirega ni nyambabazi kandi ni urukundo ese ko Imana yaremye Adamu na Eva yigeze rema Eva gusanga azabane n'umugabo mugenzi we nise nje mbana n'umugabo mugenzi wanjye iyi myenda uwibonye wese umuntu yambaye atatura no mukobwa none se abo nabagore muzi cyangwa igitsina kobwa cyambara amapantaro ibira ni ibisanzwe nanjye tandukanye ipantaro mumvere yuko niba ari ibisanzwe bro sinaje nambaye gutya sisombo I'm proud bro ziki soni ziki bro kumaze iminsi mbona na comment je nta soni mfite bro hari abantu bavuze ati kuva na kera se twari turi kumwe
ariko bari kurambwa ibiganiro imyitwarire yawe iyihe myitwarire se nawe ntabwo cyitwa nkuko nitwaraga se reka ngugire inama wogosha rero ubwanwa n'izo mwemwezo z'agatuza zogoshe ikindi kintu muri style wambaye ikintu birani bya rusange ikindi kintu inkweto wambara ikerekana ko ari ubuturage nuko wambaye inkweto zidahuje n'iki je nambara inkweto zifunguye zigagira ntabwo ndi umugore nta nubwo ndi igitsina cyangwa nawe uje gutuburira abantu nk'ababana babaye ba prophet ubwo babatuburiye barabatuburiye ngere ntabwo nje kubatubura kandi nta n'ubu nsabye nge se arabona nazana ngo mbwire ngo uwo nzasaba zanyime bro ako aro tujagise tugiye guhita tukubona tugahita dusara tujagise se twankula nawe urahe natwose reka nkubwiye ko nge nkubiye Breze abantu bakurikira ariko twakoranaga inshuro nyinshi sibyo turakorana nyine nyinshi barabizi sibyo impamvu nkuzanye no kugira ngo nkwibarize nkuri amaso ku maso mbaza kuri umurezi biene sindiwe kubije gutekera abantu nawe mitwe sinje guteka n'imitwe umurezi biene umutinganyi ubu naje muri uzaya muri babandi barwa Tabara babuze bagena nka gashwi n'ababandi ba mu impande yari ku kibuga cya Mumena ari ku ruhande nabanciritse icyo gihe bro je na yo level nayo hajya abakurenze ubwo abondenze nabazi bayige muvuga ariko ubu ejo bundi uzawe mu gucomekana nayige je siko naterana naterwa uraterwa je nta kintu kimwe nkora muri kimideli ibi bintu rero bagiye meka nkubwiye ukuri nari nsanzwe biri bose ku kibyo inshuti yawe igihe inshuti yanjye va muri ibintu biboro kuko byose babigize umwanda ibi bandi babigize umwanda ko nje nabihozemo abo babigize umwanda baje bansangamo ubikora nese ubundi se kuvuga ngo kuko manta ko nambara ko ariko twahuraga no naje nambaye ndende uko nshaka cyangwa nambaye style ubundi aho nabaga ndi hose twaga turi kumwe igitekerezo cyavuye kugira ngo uhitemo kwambara no myenda nuko nyine nuko nabonye ibintu byose byarabaye umwanda n'igitsina gore nkakatira ubwo ngiye kandi murika n'imideli ntabyo kuvuga ngo nagendeye kuki n'ubundi ibintu byari bindimo ni nabyo nahise kwambara neza byambara ko tozeranye imideli muri kako nabizi Breze ko mana shaka kubeshya abakunze banje je ndayimurika karibo murima mpinga none sibonye ubwo niba narabonye isoko wasanga narabonye isoko tu hari umuntu wajya muri komanteri ngajya gusenga aragusengera aravuga ati Imana shimye kunyumvisha no muri bibiri haranditse ngo mu gihe cy'imeruka hazaza abahanuzi b'ibinyoma wasanga naho ari ibinyoma amasengesho umuntu yarahuye nayo wa muntu we mushimire cyane maze mushimire cyane ngo bamwita Clarisse kanange no kumuvuga Clarisse nagusuhuje inama inyunganizi nari amasengesho yawe reka tuyerekeze ko witeka bigende bite bro ejo ndizifumura wambara dukora nsanzwe muri tangira wambara amasutiya ngo mabere wasanga nayo nyambaye kandi no mere nsanzwe ugosha ubwanwa marasabye abagabo mana bagenzi ariko se no gusha ubwanwa uraho wasanga atari bwanyabwo ari ukeneye kugororwa muzane ukeneye kujya mu kigo ngororamuco bakakugorora uza bagiye uzi tugiye kujyana mwese babajyana abantu bose babajyana jewe ngiye na wangorora abantu bose babajyana wangorora iki ubusi bujye wangorora iki ikintu cya mbere uburyo wambaye uburyo nambaye se nabagabo ikintu cya mbere none hari umuntu wavuze ati none nakabuno ntaki agazunguza ni mekanike nibyo bankundira nibyo nanjye nikundira ubusitari ko bugoye wowe ubusitari se ngende gushaka ubusitari uburaje ejo bundi tukubone wasaze ejo bundi tukubone wajya mu rusengero dore ko inzu y'Imana dore ko bitanga iz'Imana z'amasengesho ejo bundi nazo sanga bazigiyemo kujya wagiye kwatura isi nsanzwe nasenga nsanzwe n'ubundi nsenga nzasenga kangahe Imana yanga icyari kunda abanyabyaha bavuga ngo mwihane ubuze abanyabyaha buze muri nose none se uri perfect ariko ibyo nakora byose nanjye ibyo nakora byose uzi ko ngiye n'umugore wanjye nta kambara umupira we none singinge hari umuntu nambaranye nawe uzi ko nta nakambara wenda n'inkweto zo no mu rugo uzi ko nta nazamba kandi n'umugore wanjye njye ariko ibyo byari bisanzwe inkweto zose mfite ndazambara imyenda yose mfite ndayambara so sinzi ikibazo ibise bikumariye iki nibyo niho ninjiriza ubonamo amafaranga ukemera ugaseba indi useba wowe ako muremera kengi useba
mufite icyo kibazo nyine ukemera ugaseba niba muvuga ngo ndaseba mufite icyo kibazo ko mbona numva mwese ari abafana ari namwe mufite icyo kibazo mwe ko ngira kibazo mfite ku kimwe mu gihe commentaire nziza kuri wowe wese kugira inama sizo nziza gisinje nsoma commentaire ubwo n'ubafite commentaire nziza baramfadinga nkabona biraje tu ntago mba muzi nibashake baje baziteye cyangwa babyore ntibakigore bro bona babakobwa benda muturanye bajyaga bavati umushu uzukura abakobwa nta numwe wavuga ko bucyana buriki uzi uburyo bw'abakobwa bankunda twahurira ese aho mwahuriraga yego nsigaye ngenda indi nzira nsigaye ngenda mu gatwikiriro nyamara Breze iki what happened nyamara Breze je nta kibazo mfite sinzi ikibazo kabafane bagukatire wasanga njye wabakatire urumva reka bande bagukatire urumva man nuko babona guri ikibazo wasanga njye wabakatiye bakubwiye ngo unapendeza ngo wambaye neza thank you abo ni wenyine kuko erega mfite njye ntago nyine erega abafana ko baza batera comment bro njye mfite abantu banjye bahoraho hari n'abari baravuga ati reka nirinde kuvuga menshi baceceke nyine ni comedy okay wasanga ari comedy bibereye none si bafite icyo kibazo ize comedy zanyu shaho mbere yo kuvuga mujye mubanza mutekereze undi ati toka shitani mu izina rya Yesu amen turayitokesheje niwe yatokesheje gise ndi shitani ubwo niwe shitani ubwo biterwa n'ubwo byiyumvamo asiri muri comment ngiki kiramutse ari cyane ngo nakijugunya mu zime nzisomere wamaye nkazisomera nize nzisomere ngo uzubaho nabikuzimu saza kutazisoma zo kuzishaka ni kuyihe cyane abantu bakunze kwanga ngo kwirinda kuvuga menshi ibyo bya nibaceceke ibibazo byabo ngubu nabwo iyi mbwa nayo nubundi yari yarasaze ubwo nyine ndi umusazi ikiza uwo ngo uvuga ko ndi umusazi we atabibona ubwo niwe wasaze kundisha undi ati wapi uyu si umupedi ni ukwiyitirira abapedi kuko yabonye ko utabimedita ntabwo ari ngombwa kubimedita kandi kubivuga siko kubikora ndi kubasubiza ngeze insomera mbasubiza umuntu ati yewe ngwino baguhe make utazabura pampex se wumva se niba yazanye ikibazo uwo nguwe nijana baguhe make abafana 100 nta n'uwagwijana se maze bose babaguhaye iki hari abantu bababaye hari impfubyi n'abapfakazi hari abantu babwiriwe hari abantu bazo kwishyura ibitaro ibyo se bibuza ko kwa muganga ibyo se bibuza ko barya abandi bakamena abo nyine baraburara kubwa ariko hari n'abarya tukamena iyo bagiyemo ngo baguha amafaranga niko yambyumva njye nabyo nzi ubwo ubizi kundusha bigenda bite binsamu mu mihanda ngo bigenda bite numva ngo rabiba ngo muyo mu buryo baha agafaranga gatubutse ubwo nanjye unyuma ngo bakabuvugurura mpaka ukajya wicara hano ugahita bro njye sinerwa sinanatera njye ni imideri mba ndi kumurika sindi ni pede sindi n'umuge nkuko mubivuga ubwuza uwo tuzahora mu muhanda yenda akabona ndibyo azabinyita ariko sindi njye murika imideri isiyaka rero bafungwa yes nziriki se ko amategeko ya leta yose ko nyakurikiza numva ngo ari igihe kenshi na kenshi muri gereza urumva ngo abantu baba barimo bakorerwa diru za danje ubwo gute bakabatera bikaze bya danje muri gereza none se nanjye nkajya muri gereza se nanjye bakanira njye bro ngerega njye sinzi ikibazo mufite sindi umuge sindi ipede sinera sinanaterwa iyo nibyo nani nibyo nzi njye murika imideri kandi nemerewe kwambara uko nshaka kuko nta muntu mbuza kwambara uko nshaka sibyo naho kuvuga ngo gufungwa bwo ntabwo nzigira mfungwa kuko amategeko ya leta yose ndayubahiriza kandi nanjye ndiyubahiriza amategeko ya leta nzafungwa sinzira nese ko naje ugeze ubona hari umuntu umfata ngo ngewe ngo nambaye nemerewe kwambara uko nshaka na Yesu rega cya yambaraga ikanzu y'umweru ntabyo mwibuka byahozeho hinduka rwose hinduke wisengere ubuse wamugane umubyeyi wawe mubwirwa n'icyo ko mufite cyangwa nawe mfite ubuya ni nk'urugero umubyeyi wawe ni muri amufite yakubona ukora ibi ngibi akubwira gute yaza mbaza iki ngira wabwirwa n'icyo ko mufite cyangwa nawe mfite amafaranga bayaguhe we nta kintu bahaye kuko wambaye imyenda y'abagore hari umuntu asabye se ngewe komeza ni manguhe
okay ngenda gura nyine kuko ngura yego kuko ndajya nda shopping nako ndabamaza n'ubundi bakabicuruza tu komeza some n'izindi ngo rero mwize umwuga cyangwa umushinga wo kwikorera ibyo mwiyambaza aba diaspora ko bitugaburira se bafite icyo kibazo aba diaspora hari umu diaspora nasabye abamo ko bahari abo bandi bafite icyo kibazo ko mfite abamo abo wasanga agatinganye ko hanze kakuvuga ati igire gutya wigire gutya njyewe ndahari njye ntabwo ndi umutinganyi bro ariko reka reka njye nicyo nivugira njyewe twebwe abanyamakuru nitwe tubatiza umurindi nubwo naguhostinga uzabirere ku hosting ariko abandi batazahosting intego ni iyihe intego njyewe urakataje cyangwa kubivamo biroroshye mva muki njye ndi kwambara nzambara uko nshaka hari igihe ndazaza nambaye n'ipantaro hari itegeko se ribimanira njyewe ubu se n'abakobwa muzi birwa bambaye amapantaro cyangwa imyenda y'abahungu bibatangaho urugero okay none mu byaki cyangwa mu byori ngombwira mu Rwanda n'abasore bange cyangwa abo bangahe ubona bambaye imyenda imeze nk'iyo bambaye mu rugero njye mbere ho nayigari ari wowe weruye yige nuwe nayigari yiyorora namuzi tuyihorere nago yakambara ijipo bro I am who I am. I don't care people. Aha. Yes. Nimba utazikeneye rumva. Ibyo mbwira ngo abantu njye mbere ho abantu uko njye mbayeho ubwanjye. Niba bingaburira nari nakubaza we ngurira. Agasakoshi kare. Iki kibazo icyakoshi yanjye nayisize. Nani imideli. Ya ni imideli njye ndi kumurika imideli bro. Mfite n'indi myenda hariya. Asiko kibumba ko. Ngiriya niriya. Mfite shop uramamariza baba amafaranga. So kuko ndi ikido umusari nawe ngomba kwambara uko nshaka. Yes. Ni mwege mutumira nambere kwa Putin no kwa Zelensky itarangira ni mwege mutuma imyaka n'imikasi bize ku bantu bagiye batandukanye ni kuzozasenge izagenda so inkuru ngezeho none hanga mu kiganiro nuko nzi ko neza polisi y'u Rwanda dukurikira umunsi ku munsi mu biganiro tugenda tubagezaho polisi yo mu muhanda cyangwa traffic cyangwa abashinzwe gushyira dodari mu muhanda bakwiye kwita ku muhanda umanuka uva kuri Setandire ukamanuka ujya rwa Rutabura ahantu hacuramye cyane haba ikorosi rya danje nuko umuntu amajije kwitaba Imana nyuma y'impanuka akoze aka kanya akaba yitabye Imana mwakire mu bayo ariko izo dodari zahariye ahantu baramanuka cyane si ubwa mbere si ubwa kabiri si ubwa gatatu si ubwa kane abantu bagonganira hariya bitaba Imana hari n'igikamyo cyahitanye ubuzima bw'abantu uriya muhanda umanuka ujya rwa Rutabura ujye kugera hafi no kwa Redamani polisi muradukurikiye n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali muradukurikiye n'akarere ka Nyarugenge muri rusange muradukurikiye hari ahantu dodani zirakenewe ikindi no muhanda umanuka kuri 40 ukamanuka ujya mu Rugunga ugaca munsi yo kwa Nyiranuma nawe witabweho kuko naho uriya muhanda nawe n'ibindi bindi Breze mvugisha menshi nkugira inama na byinshi bitandukanye urumva ubwo rero witamo n'ukwawe Imana yawe nabyo guhitamo akazi kanjye umunsi w'imperuka babagukame ka muntu n'umutima we ariko iyo nta nkuru irimo bro njye biramemba bimpa amafaranga ndamamaza ariko mva ikibazo abandi mu bakunzi mwakundanaga b'abakobwa ntago wenda kari benshi tuvuge Oliva n'abataraje kuri kamera Fani tuvuge na Mufeme n'abandi ntago baragwa bakobwa ati byagenze bite baranshinjwe se ko njye nshinjwe kubamagara mbubaza uko abana banjye bameze bo baranshinjwe ibaze wallahi ngo yandima ngo bibaze kuzabwira umwana wawe ngiko tigeze bibaho njese umwana wozamubwira iki abona ko ari akazi yes iyo nta nkuru irimo ko nta kazi kari okay nari je kari akazi kandi nothing bre kamushimira wakoze kuntumira bro kandi abakunzi bavyumve nakazi kuva kubigira mu bwenge niko kujijuka baravuga ngo va mu byaha niko kujijuka kumenya Imana nibwo bwenge ako mwabantu vuga meshe ariko numira look at me
abakiriya bacu turashoje, ujye muri komanteri mugire inama umuvandimwe, kandi ikindi kintu aho muri hose mugubwe neza, muhaye muronke abababaye, abishimye, komeze mwibuka ko abababaye, musengere igihugu cyacu, ibintu nk'ibi ngibi bive mu gihugu cyacu, bigende izakure tujye tubyumva mu bazungu, ntabwo tubikeneye. Ni ibintu bitugaburira fashion, iratugaburira, mujye muceceka ibibazo byanyu. Imana ibarinde. Thank you bro.